bamwita yagopondati nyarwanya inoseti demotiveta de ekisitara vaganza de hambomani andi yujogaye foromu utabagwe tu kejeri big inaji n'andi mazina menshi agiye atandukanye gusa nkuzaniye na sikovia mutesi mama urwagasabo ndetse ntabwo ntibagiwe kuzanira dogita murangira umuvugizi wa ribo byifashe bite wamaze gukanda sabusikurayibo yesi niyago rero uri yugi uganda byinshi rero byagiye bivugwa rero aherutse gukorana ikiganiro nta minsi ibiri irashyira na radiyo disi ndetse mutesi scovia nawe agirana ikiganiro n'umuvugizi wa ribo Dr murangira ibyo byose rero turabihuza gute turabihuza kubera yuko uh, yabayago ndetse uh, na uh, scovia ndetse na dr murangira bose bagarukaga ku kibazo uh, cya cyo kuba atakiri mu rwanda ariko nanone bakabihuza nicyatumye ava mu rwanda bakongera akabihuza uh, n'amatiku amaze iminsi muri showbiz muri rusange avugwa hagati ya iyago ndetse n'abandi bagiye batandukanye iyago rero mu kiganiro yagiranye na ruriyo disi bagiye bamubaza ibibazo bigiye bitandukanye yego hari nk'ikibazo bamubajije baramubaza bati ese iyo ngo ibi bintu ubona bizarangira gute bizarangira ryari iyo rero akagenda asubiza ati abo bantu baba bamvuga bavuga izina ya bakomeza kugenda barivuga barigarura barigarura baramutse babiretse ibyo bintu byarangira gusa umuntu wese uzakomeza kuvuga izina yago agakomeza kurivuga rigarura rigarura nanjye nzamurekuriraho bombe ntabwo nzigera amagarara kandi iyo bombe nzamure azarwara nayo igihe kirekire uwo ni yago hanyuma radiyo disi barongeye babaza iya gopundati baramubaza ese bigi inaji ni agatsiko kuko nk'uko bivugwa bigi inaji ubundi ni iki Yago rero mu gusubiza yarabasubije ati ese abafana ba reyo murabazi si bahari aba aperi murabazi si bahari ibisumizi abo bafana bose si bahari bigi inaji ni abafana banjye ntabwo nziranye nabo. aho ngaho baramubazaga ese abafana bawe bitwa bigi inaji niwe we washinze iyo timu ifite n'abayobozi bimeze bite. ngo rero akabasubiza avuga uti bigi inaji ntabwo nziranye nabo habe na gatoya ni abafana bishyize hamwe baturutse imihanda n'imihanda ngewe ntabwo nziranye nabo. gusa nanone inama nabagira aho ni ku kibazo wabamazaga se wabagira iyihe nta muba biga intagi uti nabagira inama yo kurwanya akarengane Yago rero tukimuriho naraza kuri sikovya avuga yuko rero akarengane yatangiye kugakorerwa bibiri na cumi n'icyenda agikora kuri Radio DC, uti ako karengane natangiye kugakorerwa naba barimo kasuku ba dekati harimo akabosi, bose abo ngabo rero baranotezaga ubwo n'ayandi kuri radiyo disi bibiri na cumi n'icyenda ngera naho nsana ikiganiro nyita miyuzike rwanda fasite cyangwa se rwanda miyuzike fasite tugira dukina imiziki y'abanyarwanda ariko tukayikina ari iya mbere tukabona gukurikizaho abanyamahanga gusa ibyo nabyo barabirwanyije bagiye baneraho bombe nyinshi zigiye zitandukanye bagiye bandwanya yaba ndi kuri radiyo disi yaba amavuye ajya kuri yutubi cano bakomeje kugenda barwanya tugaruke rero kuri sikovya sikovia rero yagiye agaruka kuri yago agenda amukebura agenda yumva ibyago uko byari byifashe sikovia rero avuga yuko yago amuza akiri umwana yinjira mu itangazamakuru agenda amukurikirana gatanu kuri gatanu akavuga yuko rero ngo hari igihe kigeze kugera yago ngo baramutuka baramutuka baramutukuza bya hatari ngo sikovya nawe arumirwa agira ahari ibazi uti ese yago bamuziza iki yago yabakoreye iki uyu mwana bimeze bite kuki bamutuka, kuki bamwanga? sikovya nawe biramuyobera muri icyo gihe tugaruke uyu munsi wa none rero sikovya agaruka kuri yago mu kiganiro rero yinjiye kuri yutubeye cano yiwe agenda agaruka kuri yago harimo avuga uti yago rwose ibyo bagukoreye akarengane bagukoreye turabyumva gusa yago naramurakariye impamvu namurakariye ni iyihe yago nimba baramurenganyije abo bagiye batandukanye basabe n'abo bandi bose ba dekati bose abavuga yuko bamurenganyije ese ntigute iyago nk'umunyamakuru twemera ufite n'ubwenge nimba baramurenganyije kuki yajya kubasubiza ariko akabasubiza mu buryo bukomeye cyane ahangaha rero ushatse kumvikanisha iki bishatse kuvuga yuko yago n'ubwo bamurenganyije bakamutoteza bakamutuka n'iki ntabwo yarakwiye kuzanamo imiryango yabo bahanganye nkafate irene murinda habi amusubize ariko yongereho n'iby'imiryango sikovya yari ari akavuguti ahangaha yari yararengereye naramurakariye kuzanamo iby'imiryango kuzanamo ibintu by'ingengabitekerezo ibyo byose yago naramurakariye sikovya akavuguti kuvuga ko ngewe sikovya ntaguhemukira ibyo ndabyumva nakwitwaraho nabi ibyo ndabyumva nagutuka ibyo ndabyumva ariko iyo urengereye ukazanamo ibintu by'ababyeyi rwose aho ngaho uba urengereye yagombaga gufata cyangwa se gutera iya mbere nubwo yari gusubiza bano bantu bamugire nabi ariko nasubize ababwira ku by'ababyeyi babo ahangaha ni ukurengera cyane iya naramurakariye kuri bino bintu ribu rero nayo yabijemo gute sasa mutasikoveya rero mu kiganiro yagiranye na ribu yagiye abaza umuvugizi dr murangira ibibazo byinshi bigiye bitandukanye gusa umuvugizi wa wari dr murangira agaruka kuri iyi kesi yago by'umwihariko agenda amukebura anakebura abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ati uwariwe wese wakwirakwije videwo za yago agakwirakwiza videwo zirimo amafoto y'urukozasoni ndetse akanaripositinga amatiku ya yago ibyo byose mu bitsibe ni umuvugizi wa ribu dr murangira wagendaga rero agaruka kuri kesi ya yago avuga uti ese yago nimba baramurenganyije yagombaga kuzana ikibazo cye muri ribu tukacyakira tukaba twabasha kubikurikirana gatanu kuri gatanu kuko ibyo nibyo dushinzwe umuvugizi wa rib kandi yarongera ati biratangaje ko hari abanyamakuru bavuga ko amatiku ariyo acuruza akaba akibura ahabwa inoti ese nibwo uti amatiku yacuruza nta kindi kintu mwakora nta yindi konteti mwakora ariko itarimo amatiku mukagendera mu mujyo mwiza utarimo amatiko ahangaha ni nyuma y'uko rero bari bamaze no kwihaniza uwitwa fata ku mavuta ndetse n'uwitwa jacques by'umwihariko ari bo igenda ibihaniza ku biganiro nabo bagenda bakora bavuga uti ibiganiro birimo amatiku ibiganiro birimo inzangano wapi izo kontenti muzireke mushake kontenti nzima zihesha agaciro igihugu n'abanyarwanda muri rusange ese koko birakwiye ko amatiku wayazana kugira ngo winjize wayazana kugira ngo ucuruze byakungura iki? reka mwibutse ko ari show biz rwanda nibutse ya kanasabusikorerebo kanasabusikorerebo tuyo tubana umunsi ku wundi i love you so much”